Sabe yazanywe no mu modoka ari kumwe nabandi bantu yazanywe yaje mu modoka ari kumwe nabandi bantu yego yego mu kwikangura kwa Sabe rero yaje gusanga ari hariye ari kumwe ndetse nabandi bantu batanaziranye bataziranye bimutera nubwoba batangira kumwaka amafaranga batangira kumubwira ibintu byinshi nyine ntibumvikana neza ibintu biri kwirwa bivugwa kandi bikaba byarabaye hari ibyo byose byarabaye hari ariko abenshi bakaba baratinye kugira ukuri baza gushyira hanze ahita mvugisha kuri nkuko ngiye kuvugisha none ahangaha harimo kugambanira Sabe harimo kumutega abakobwa harimo kumufata amavideo n'umuntu wari urimo mw'imbere ibyo byose biba ukaba ukodesha muri ziriya nzu ukabona abantu barimo barashifata video kabona umwe ari kwihisha afata video undi ari kwifata video ndetse kandi ukaba waruhari ni nk'ikiye kintu akakanya wumva abantu bagukeneyemo ukuri bagukeneyemo ni nk'ukuhe uvuga ngo ukuri bakeneye ni ukumenya ngo ese koko Sabe yari yasambanye ndagira nkubwire ngo ntago yari yasambanye bakeneye kumenya ukuri ngo ese koko Sabe yarizanye cyangwa yarazanywe Sabe ntago yizanye yarazanywe njyewe ntuye muri icyo gipangu ahubwo uretse ko Sabe yasimbutse no kwicwa byari buzemo urumva niba umuntu yashwanye bari gutongana bari kumubwira ibintu bidasobanutse mu nyuma haje noneho utagaragaza n'isura uriya mugabo uvuga ko yafashe amavideo yihutiye guhamagara Karara umwanya wo guhamagara umugore wa Sabe kuki yahamagaye Karara Karara ni wa mugore bacaga inyuma Sabe yashatse gukubitwa barangije ubwo kubw'amahirwe Imana iramurengera biriya bintu harimo akagambane gakomeye ahubwo bazanyemo n'itera ubwo bamubatuye muri icyo gipangu ngiye kiriya gipangu nanakimukamo kubera ko ntago wambwira ukuntu abantu bazima batuye mu gipangu umuntu aterwa bagasakuza Karara yahaye amafaranga uwo nguwo uri kuvuga ngo yafashe video aramubwira ati ndashaka video zisebya Sabe wowe uri wunduri Sabe wabona umuntu wambaye mask udashaka kwigaragariza aza gusanga ukabura guhunga oya babanje gushwanira mu gipangu barashwanashwana uwo wundaje Slim Jesus reka nongere mbahereze ikaze bakunzi wa Slim Jesus TV nangire mbasubiza mbifuriza komeza kugubwa neza aho muri mwese microphone wayicanye twikomereze okay ngarukanye na mimi nyawe mimi ngwa ikaze urakoze cyane meze neza ameze neza meze neza cyane washimana urumva ndaho kaza okay ejo ndi twakoranye ikiganiro ikiganiro navuga ko abantu benshi abantu baragikunze ku mware utari mukeye ni ikiganiro twakoze aho byabaye ngombwa ko we uvuga nyine ujya mu kimbo cy'umuntu wabarafashe amashuri ya video ari gwaje kubasaba uwavuga uti ashobora kuba arafashe atabitekerejeho ashobora kuba arafashe atazi nawe ibyarimo ariko muri aka kanya wakoze wafashe amashusho yamaze kugaragara yes nanjye nabibonye nayo mpamvu ngarutse wayibonye ute kuba umuntu wakoze ikintu gishobora kurangiza umuntu gishobora kwica izina ry'umuntu ashobora kuza imbere ya kamera akavuga ati ninjye yafashe ariya amashusho akanabigaragaza akanatanga n'izindi video ese uriya muntu nyine wabibonye gute Jewe nabibonye ko Sabe yari ari mu kagambane. Uvuga ngo nkuko bibi njewe nabibwiwe n'abantu bahaturiye. Yego. Bivuga ko Sabe yari ari kumwe n'inshuti ze bari gusangira bisanzwe. Nyuma akaza kuba yahumanywa. Yego. Agatubwenge. Yego. Abaturanyi banguye no bavuga ko Sabe yazanywe no mu modoka. Ari kumwe nabandi bantu. Yazanywe yaje mu modoka ari kumwe nabandi bantu. Yego. Yego. Mu kwikangura kwa Sabe rero yaje gusanga ari hariye. Ari kumwe ndetse nabandi bantu batanaziranye. Bataziranye. Bimutera nubwoba batangira kumwaka amafaranga batangira kumubwira ibintu byinshi nyine ntibumvikana neza. Ariko mu bigaragara Sabe yaragambaniwe. Ahubwo twavuga ngo wamugambaniye ninde. Nge rero natekereje cyane. Za kubona Karara ashobora kuba yaratanze amafaranga kwanza nta nubwo ashobora ahubwo yarabikoze Karara yahaye amafaranga uwo nguwo uri kuvuga ngo yafashe video aramubwira ati ndashaka video zisebya Sabe mbese ku buryo tumwangiriza izina mbese urebye n'urugo rwe turusenya burundu yego cyane ko bivugwa ko mbere ya byose mbere yuko tujya kure ngiye ndashaka kubanza ureba aka kavideo na kereka abantu mbese ndajya ngo tugende tujya tureba kuri buri kavideo tukitaho turaza none turaza kugaruka ku mpamvu tu video twagiye dufatwa sangwa gatanya none ukereke n'abantu gutyo
kerekane neza utagize gutyo kereke kikakiri imbere gutyo bisanzwe gutya eh mugire inama wabivamo sabe that's what us okay urabibona ndabibonye wagiye inama wabivamo sabe ushatse watuze eh ubonye ko ari gusohoka mu nzu ndabibonye nta n'igitangaza kibirimo kuba yasohoka mu nzu ego kubera yuko nawe uriwe nta kindi kintu cyo gukora wakora urumva icyambere yagambani warakangutse yisanze ahantu atakabaye ari ari kumwe n'abantu atazi atakabaye ari kumwe nabo bari kumuhata ibibazo atari kumva neza yego mu nyuma hari uwanditse message sibyo yego wowe ubundi utariwe ngusoke wakora iki ubona wasumirijwe bikamwe ngombwa kubona inzira yo kuba wanyuramo ntiwayinyuramo wayinyuramo ahubwo ikibazo nk'umuntu wafashe ino video ari nabyo nkubwira ngo yari yishyuwe kujya gufata ino video yayifasha bitewe n'iki nago namenya ikimpamvu yatumye yifata ariko asobanura ko yafashe video kuko ashaka gukomeza ingo kuko yabonaga ko uwo bita Saba ari gukora ibintu bidakwiye abona ko arimo aracinyoma umugore we ari guca n'inyuma ndetse n'umugabo wa Ngwino ubundi rero mbere yuko ujya gukura igitotsi mu jisho rya mugenzi wawe yego ujye ubanza uhindukira urebe umugogo uri muri ryawe gutajya gukomeza ingo n'urwo rwaramunaniye nshime ko yabivuze akavuga ko ari umudivorce arakomeza urugo rw'abandi n'urwo rwaramunaniye ntabwo ariko twe bitureba kuko nabuze ko adashaka kubivugaho cyane niyo mpamvu nanjye nashaka kubyinjiramo ahubwo mu bigaragara kubiza abandi zubatswe nabyo biramubabaza bigatuma yifatanya n'abashaka kuzisenya nka bakarara rero yego agashaka gushyira ibintu byose hanze ubundi hari umugabo udasambana ariko se nubwo wenda nta mugabo udasambana ariko nta mugabo muzima usambanira ahantu nka hari none utekereza ko Sabe yakenera gusambana amafaranga afite akajya gusambana hari ahantu muri buri abu next budashinga wowe uko wahabonye ndi narahabonye ndahaza wabonye Sabe icyubahiro afite mani n'imizi afite mu mitima y'abaturarwanda ndetse n'aba diaspora bari hanze n'abandi bose yego ariho kujya gusambana ahantu nka hari ibyo sinagira icyo mbivugaho kuko hari umudamu twakoze ikiganiro avuga ati burya iyo umugore yagukontrole bishoboka ko na nuri ashobora kuba yamubwiye ati ngiye numva nashaka kujya muri hotel wansangana no hari sewe ntabwo ibyo bintu byabaye iyo aza kuba bafitanye gahunda yo kuryamana yego ntabwo baba barahuruje abo bose ngo yisange bari kumubwira ngo uraduha amafaranga ngo ibiki n'ibiki yego aba yarabikoze buceci yo mwakinjira n'undi akinjira nta nubwo byari ngombwa akazanwa mu modoka ari kumwe n'iryo shyirahamwe ry'abantu yaje mu modoka ari kumwe n'abantu benshi nago yazanwe yagwa nago we yaje wenyine kandi yazanwe yego yataye ubwenge nyine hari n'umudamu wavuze ngo yaramwegereye ngo yumva akantu ari kumuhumurira hino ari kunuka inzoga kandi Sabe ntago ajya mu inzoga nago Sabe anywa inzoga bivuze ngo baramuvangiye mu byo yari ari kunywa bamushyiramo ibimusinziriza bituma tubwenge ukanguka kanguka ari hari ari hariye ari mu nzu ibyo bifuza kumusebyaho byabamaze kubigeraho ubwo rero kuba yasohoka gatoroka akagenda no kuba yasimbuka igipangu ntago ari ibintu birenze ubwo turi aho ngaho ubwo sibivuga ko hashobora kuba ari n'amashusho ya Sabe yambaye ubusa nimba baramujyanye akatubwenge bakamujyana mu nzu akaba yarasohotse ari gucika bavuga ko hari amavideo menshi turacyategereje ubwo wenda nayo y'ubusa azashyira agaragare ariko kabone niyo yazambaye ubusa yaragambaniwe baba babo mwambitse yego ntago yabaye ubusa yambaye ubusa ari gusambana ubwo ushatse kuvuga ko Sabe hari atahagiye mu buryo bwo gusambana oya barahamujyanye nuko avuye arebye ngo ahita abona ngo ari ahantu atazi kuko no mu gucika wabonye ko yagiye ashakisha inzira ntago yagiye ngo acike nk'ahanazi yego yagiye ashakisha inzira y'ahantu yanyura okay nimba wenda uri kuri urwo ruhande ndagira ngo wenda wowe utubwire nkanga udusobanure kuri amashusho tubwire aya mashusho yaba agamije iki wegeza ruguru baraganira harimo n'undi muntu wambaye umupira w'ubururu uri mu kadirishya hirya uri we ninde ni wa mutipe duturanye nawe uri muri indi nzu bayobeye mu yandi nzu okay nguwo yambaye umupira wa Barcelona yego hanyuma baraganira iminota runaka yaba arimo kumwinforma nawe ukaba wagumishijeho kamera igihe kikagera kanamusohora akimugeza hanze ni nabwo Sabe agira gute
amaze gusohoka sasa urupango ruri clean sabaisa soka ubwo uramujama bari bamusohokanye ari ngwino ndi bumusohoka yego oh barabibona muri video ndaba hari video dufite barimo kusohoka eh saba barasohotse nyungishije gikorwa cyabaye cyasabye kwiruka mu byukuri nta kubeshya utari umunyabyaha nakira yaramuyobeje aho ngara mujyanye ahandi Suko na sekongo ino ndebe yayobeje uyu mutipe nyina kugira ngo sabatambuke. Eh. Mhm. Urumva mu bigaragara sabagabwa ari incuti na ngwino. Kuba ikibazo cyabaho ntago yajya gusebya sabe. Kuba yayobye uyu mutipe kugira ngo sabatambuke nta birenze mana. Ni nkuko wakwisanga muri crise runaka bakavuga ati ngende kuri iyi side ndafasha runaka kugira ngo bigende gutyo. Yego. Ariko kuba yayobye uriya mutipe ngo sabagende ntabwo bisobanura ko sabe yasambanye. Yego. Eh. Uyu mugabo mu kigano cyavuze ko ngwino ndebe rasanzwe zana bagaba aho ngaho batandukanye muri cya gipangu. Ngo byo yaba yabivuze agamije iki? Hari namakuru mu bantu twakoranye kigano atubwiye ko atari hari atuye uyu mutipe ariko avuze ko arasanzwe amugira inama ese nka sabe we kuba yumva nyine nk'umuntu w'umugabo wumva ko abari kumwe n'umuntu wirwa usimburanya abagabo byo urumva atari ikibazo. Uriya rero mu bigaragara hari ukubivuga yikina ari guhiga hiti. Yego. Hari ukubivuga afite ishyari wenda abaye yaramwimye. Yego. Aburiye umuntu asabye umuntu mu buryo butandukanye. Yego. Hari abafata nk'ibi bintu bya sabe biba byabayeho bakabiprofitamo kubiriraho hiti. Urumva ikiriho ntago wanyumvisha buryo ki umuntu utuye mu gipangu umuzima ufite mu mutwe atekereza yajya kwifata ngo runaka ngasimburanwa abagabo ukaza kubivuga kuri YouTube ibyo bintu nta bwenge bubirimo hamenya ko aba yari ubikora bya originali ntago ibyo bintu watinyuka kujya kubivuga kuri kamera yego ahubwo afite irindi cyari rindi cyangwa akabari muri gengi ya Karara Yeni ko mbibona. Genge ya Karara. Yego. Ngo genge ya Karara ni genge igamije iki? Ni genge igamije gusenya gwiza. I mean ngwino na Sabe. Ngwino na Sabe. Uyu mutipe nyuma yo gufata amashusho no tu video twinshi ubu ngo twamubonanye ari kumwe na Yago mu gihugu cy'u Bugande. Yego. Hari abari kuvuga ngo ni Yago ari wamutumye zo video ndetse na Karara. Birashoboka. Birashoboka kuko buriya Yago na Sabe nawe urabizi neza ko batameranye neza. Yego. Nawe rero yabikora. Eh ntabwo namushyigikira Yago nawe. Yabikora kubera ko urumva niba yafashe zo video akazishyira hanze akavuga ibyo avuga yarangiza akambuka akajya Bugande ko yavuze ko igihugu ari se yajyagahe. Ngo ntago ngo watinya ngo so ngo nge nago leta nyitinya. Ko atayitinya yajyagahe yahagaze akaburana hamye akavuga ati bina rabibonye gutya na gutya yagiye Bugande kumara iki yaragiye gutanga yaragiye gukora ikiganiro yaragiye gukora ikiganiro yaragiye gukora ikiganiro no gutanga ukuri Nese ubundi reka nkubaze yego wahimbye afata izo video byibura nyuma yo kugwa kwa Sabe yego yaba yaragaragaye muri video zo hanze yaguye byibura yanatabaye aka kanya rero hari abantu barimo barasaba Sabe bati nagira ikintu bivugaho kuri zino video kuri ino birimo kumuvugwaho ni benshi ari kubisaba ariko Sabe akagira akanga kugira icyo avugaho nese ubundi sirireka nkubaze wowe uri ubundi Sabe yego wabona umuntu wambaye mask udashaka kwigaragariza aza gusanga ukabura guhunga ntago mbizi biterwa byo wenda ndaza no wenda no kubigaruka wenda turaza kunono kugaruka ku mpamvu zishoboka zatumye nyine ibyo bibazo byose biba sibyo biraza kuturaza kuzigaruka aho tu impamvu Sabe yagiye gusimbuka ariko agasimbuka ari guhunga uwo nguwo nyine nabo bantu sibyo ariko ngiye nari nkubajije yego abantu bakeneye ko Sabe agira icyo bivuga ari wowe ukurikije ibivugwa hano hanze uri Sabe yego wabona icyo uvuga kweri ariko mu gihe ufite ukuri kwa wakuvugaho nimba aka kanya cecetse akabataza ngo avuge bintu kigaragaza ko ubwo busambanyi bwabaye koko oya aragira ngo abanze arebe inshuti ninde umwanzi ninde biravahe birajya he kuko aramutse avuze yaza kuvuga nabo bose ntibari kwigaragaza yego nabareke babanze bavuge basare bisereranga agaciro bakarushwe n'indagara mu nyuma
azaza aho kuri kose nzi neza ko kuri kuzajya hagaragara n'abamugambaniye bakajya hagaragara kuko nzi neza ko yafunditse kugura atavunditse umunwa ngo nekiragi ntazavuga umuntu wese uzi ko yabigize mu ruhare amwitege kuko naza azabaga nta kinya uwo bita Clara yarauza ati kuba usabe kuba sabe yaravunitse ngo ni igisebo gikomeye cyane kwa yaravunitse cyangwa se afite uburwayi buterwa no kuba yaracinyuma umugore we nese uwe kugiti cyangwa ataba ari igisebo nyine kuba uwe n'umugabo yajya kugucinyuma kahura n'imvune uwe kugiti ukubyumva nge bitewe nuko ntemera ko ibyo bintu yabikoze niyo byabaye abaraccident nk'izindi ntago byaba ari igisebo kuko ntago sabe yajya gusambana basambanira hariya pe cyo ntago tucyumvikana ya birashoboka ko yabikora nyine bibaho sibyo none turi ku busobanuro bw'iyi video wabonye na ka video ndaza kwerekana muri kiganira ko nawe baraza kukabona aka video uri kubona abantu bari bashagaye sabe akimara kugwa hasi urabona ko nyine ni ibintu urabona abantu benshi bahise bahagera sibyo ese ndibaza impamvu sabe wenda ibyo byose byabaye ari ukufatirwa hariya aba batipe nabubwa ngo bari bafite umugambi wo gufata video mu kugira umugambi wo gufata video bo bari bafite sabe ahita ahunga ajya gusimbuka nge uko mbyumva ndumva gusimbuka kwa sabe nta kosa ribirimo yewe n'abantu baje kumutabara aho ngaho yarari nabo nta kosa mbabaramo ikosa nirimwe nuko bazana indi minki igihumbi ngo yarasinze ngo yagize ate ngo yaranyereye aragwa ubundi ngo twasanze ari hasi mbese ibintu bidasobanutse abandi ngo yakuburaga mu isoko abandi ngo nari umutwara mbese urebye usabe abantu benshi bamurireho hiti kabisa yange nawe ndi kukubaza urumva mu gusohoka kwiwe urumva agahura n'abo bantu nyine impamvu yahunze muri maki niko nakubazaga impamvu yahunze kandi abo bantu bari kuganira nimba nta yindi ntambara yigeze iba oya babanje gushwanira mu gipangu barashwanashwana uwo wundaje wari uri kuvuye uwo nuza uriye ngo ino yavugishije ngo amujijishe ndanyureho niwe wabajijishije saba basha kunyuraho ariko we yagiye ahunga kubera ko urumva ntago bumvikanaga ibyo bavugana mu kutumvikana bahamagara noneho waje yambaye agapfukamunwa n'ingofero utarashakaga kugaragara mu maso neza bivuze ngo byanze bikunze hari umugambi mubisha yatekerejeho ko wenda kumukorerwaho yego arangije ahita acika yaracitse biragaragara ko yacitse biragaragara ko yacitse ibintu biraza guhareza iri somo ingo zubatse hano hanze ni ukuvuga ngo ndamutse mvuze iby'isomo by'ingo zubatse naba nshinjije sabo ubusambanyi kandi ntabwo ndi kumumushinza ngiye nona gusa wenda reka mvuge ese urushingira ku kibuno uvuga ko ubusambanyi butabaye ni uko video zasohotse zose nta yasohotse yambaye ubusa nta ni yasohotse ari gusambana hari video yigeze ubona isoka uzabyemera ko ubonye sabe ngo ari gusamba nkeneye zibura zaba tambaye busa ariko yambaye box mu gihe sabata aragaragara yambaye box ni sengeri ko agaragara yambaye noneho yasambanye yambaye rinete se mu kugaragara ko na rinete aracyazambaye ubwo rero nta cyemeza ko sabe yasambanye ntacyo na kimwe kibyemeza ntacyo ni iki se cyemeza ko yagambaniwe kugambanirwa kwa mbere kubyemeza nabo bantu baje gufata video n'uyu nguyu yarimo John kubera ko ntago abantu bajya gusambana se bakitwaza gufata video ubu ngubu twajya gusambana ukabwira runaka ngo mfatira ka video kuri telefone bafata karire nyine mu bigaragara ibyo bintu ntago bibaho ntago byabaye habaye makagambane gakomeye cyane kuko niba yarafashe video no mu kugwa kwe ntahagaragare mu bigaragara yarafite ugambanye nawe waje kumuterura yarajijishaga nese ko atafashe video ari kumuterura bamushyizemo nyine ari guterura wari guterura ahubwo nibaza we ari guterura ninde wari gufata video nawe byibaze nyine ni kikwereka ko yari yagambaniwe n'ibyari byateguye urumva we yafashe video zishoboka yego arangije aragenda ajya no kumuterura yego urumva ko byanze bikunze ahubwo ni bande y'abantu benshi nta nubwo ari bake urumva yagiye guterura abandi nabo basigara bafata video ahubwo kumbi nge nari nzi ko yasigaye afata video ntabwo nari nzi ko yaje no guterura nari muri video ahubwo nari mu mashusho nyine iyo video ahubwo sabe rero nanagikira ni ukwitwararika kubera ko ndumva atunze abanzi benshi kurusha nyina wabizuru ni ukuri kw'imana yego wenda isomo naha abantu bubatse
nabwira abagore kwirinda kumva amabwire ibyo babonye babigire birebire uko umuntu aragambanirwa nkuko nguko usabe byamubayeho ntago twabitindaho abagabo namwe muca abagore banye nyuma nababwira ngo iminsi y'igisambo ni 40 umunsi numwe ugafatwa hari igihe uzaca mu idirishya usange bigenze ukundi cyangwa se ntago nzi ngo uzaca buri wese agira inzira nyuramo ari ikintu nabwira umugore basaberera namubwira gukomeza wihangane urugamba ntago rworoshye ahubwo ubu nibwo bigitangira umenye gutuza wima abantu amagambo guko bakeneye kubona amarira yawe bakeneye kubona uko wifata kandi ntusenye kubera ubugoryi nk'ubu ngubu nakubwira ngo komera utuze sabe n'umugabo wawe nta nubwo azigera aguta muzagumana uko byagenda kose yamugara yaba muzima imana niyize umwanzuro wayo Ok, muri kano kanya rero hari abantu benshi bari kwibaza ibintu byinshi hari abantu bagiye bagenda bakajya gukora ibiganiro hari akuri cya gipangu ukabona barimo baraza umwe ngo igipangu ngo aho yasimutse nako nta muntu umwe wigeze agerageza kwinjira mu gipangu ngo arebe ese habamonde hatuyemo bande muri kano kanya ndajya ngo wenda tukanire uje mu mwanya nawe nk'umuntu utuye muri cya gipangu ukumva nyine ibintu biri kwirwa bivugwa kandi bikaba byarabaye hari ibyo byose byarabaye hari ariko abenshi bakaba baratinye kugira ukuri baza gushyira hanze njyewe rero nukuza ahita mvugishwa kuri nk'uko ngiye kuvugisha none ahangaha harimo kugambanira Sabe harimo kumutega abakobwa harimo kumufata ama video mbese urumva harimo kumusenyera urugo ni byinshi kuri Sabe nabasha kumuvugaho njyewe yego n'umuntu wari urimo mw'imbere ibyo byose biba ukaba ukodesha muri ziriyanzu ukabona abantu barimo barashifata video ukabona umwe ari kwihisha afata video undi ari kwifata video ndetse kandi ukaba wari uhari ni nk'ikiye kintu akakanya wumva abantu bagukeneyemo ukuri bagukeneyemo ni nk'ukuhe nawe ukurikije nyine uko navuga nyine nk'isura arire hariya nuvuga ngo ukuri bakeneye ni ukumenya ngo ese koko Sabe yari yasambanye ndagira ngo nkubwire ngo ntago yari yasambanye bakeneye kumenya ukuri ngo ese koko Sabe yarizanye cyangwa yarazanywe Sabe ntago yizanye yarazanywe kandi yaragambaniwe kuko iyo ataza kugambanirwa ntago izo videos ziba zarafashwe yego urumva noneho ikigaragaza ko yanagambaniwe kuba umuntu wafataga video yarahishe isura yiye mu maso ni ibintu byigaragaza uretse ko abantu bo muri no minsi batagikeneye gukoresha ubwonko ntibagikeneye gukoresha umutwe keretse bari kwiyogoshesha gusa ariko nawe uri umuntu utekereza ukareba zira video zose ugakurikirana buryo kizafashwe nawe umwanzuro uhita wibwira ntabwo byagutera ubwoba uramutse uba ahantu nka hariya cyangwa se ngumve muri kano kanya ufite ubwoba wisanzwa muri kira gipangu cyabiremo bira bintu abanyamakuru bari kuzasimburanwa umuntu runaka ngo yarasimbutse nako babyagutera mu bigaragara bira bintu biteye ubwoba bukomeye cyane njyewe ntuye muri icyo gipangu narwana no kwirukankana umugabo wambaye agapfukamunwa n'ingofero habimukuramo nkamenya ngo ese ninde ninde ni muntu ki aragenzwa n'iki mu gipangu cyacu ashobora kuba ari umwicanyi umuntu utagaragaza isura yego ashobora kuba ari umwicanyi ashobora kuba ari umujura yego buri umuntu atagaragaje isura aba ari mu ishusho itari nziza byanze bikunze yego kuko umuntu uri gukora ibintu bya nyabyo ntago yihisha bivuze ngo ahubwo uretse ko Sabe yasimbutse no kwicwa byari buzemo none mu gihe umuntu atari kugaragaza isura ye no kukwica aba yakwica kuko ntago uba wamenya ngo ninde yego hey urumva niba umuntu yashwanye bari gutongana bari kumubwira ibintu bidasobanutse mu nyuma haje noneho utagaragaza n'isura njyewe rero ndi muri icyo gipangu nahangana no kurwana na wa muntu pakamenye ngo ninde ubigendemo nawe ntago nabigenderamo kuko muri uko kurwana hari n'abandi baza bakanshyigikira kuko buriya abantu ntago bumva ibintu kimwe mugenge nkeneye kumenya ngo ninde na Sabe aza kubona hari umuntu uri kumurwanirira ashaka kumenya ngo urinde nawe ntago yari kwiruka ahubwo yari guhita ahagarara akaza gufasha wa muntu uri kumurwanira bakabasha kumenya ngo bintu biri kuvaho biri kujya he ese kubera iki uriya mugabo uvuga ko yafashe amavideo yihutiye guhamagara Karara umwanya wo guhamagara umugore wa Sabe cyane ikibazo
ni ibintu bikomeye ni ibintu mani ntaga abantu bagikeneye gutekereza bakeneye ko YouTube batekerereza bakeneye gusenya bakeneye kureba bigeze he biravaye birajya he nawe se yasambana nawe se byamaho hahiye hatokombeye ariko ndagira ngo nkubwire ngo ibaze wa mugane kuki batari ko umuntu yashakaga guca ubusambanye yego kuki hamagaye karara karara ni wa mugore bacaga inyuma cyangwa bacaga inyuma nirayisarya kuki atafashe rayisa ngabari wahereza izo video hanyira umugabo cyangwa ngahamagare umugore umugabo wanoza wanguhinda ntiyashakaga guca ubusambanye se umwe muri abo niwe yagahamagaye karara yabije mu gute hakurumva ko amugana ikintu cyari kigamijwe ari ukwishakira video zo gucuruza kuri iyo bintu byari byapanzwe n'amafaranga bayariye yego yego hari yangahe ntago ari make kugira ngo umuntu w'umugabo nkuri yukuze kuriya ajye kujya mu bintu yego narangiza hamagare karara kandi ari kurwana hari kurwana kudasenyuka kwingose kudasenyuka kwiyo none buriya buriya nubwo atarusenye kuko yabishyize kuri YouTube yararwubatse cyane buriya yararwubatse bikomeye iyo hamagara rayisa akamubwira ati umugabo wawe mufatiye hano dore na video ngizi cyangwa agahamagara umugabo wa ngwino ariko nongeye kuvuga umugore w'abandi mwizi na nagarageze yego iyo hamagara umugore wasabe Erega yemere no kuvuga mu izina kuko ushatse wavuga rayisi ko nyarana sabe nuwe nyine nuwe biremewe yego none se aruwenda kumumwambura kabone niyo yasambana akazenguruka igihugu akaba nka mwami muswati azagaruka n'umuntu asubire mu rugo rwe nuwe rero kumuvuga nta gisebo kibirimo yego nawe yarabyakire ko ari umugore kuko atabyakire yagenda yego yatasanga nundi yagiye ubwo rero ura mugabo ntakubaka kubirimo ahubwo ari gusenya imitima nabo nabo sabe yafashije bose ari kubariza mu mutima amarira ari gutemba mpamenya ko umuntu muri ibi byose n'ukuri kose bizamugiraho ingaruka cyangwa twihera ishusho y'umuntu urimo mu imbere mu gipangu wibereye hariya witurije tubwire nk'ukuntu byari bimeze igihe sabe yakubitwaga nyine ngo ari umurahoze ngo arakubitwaga igihe sabe yatorokaga akajya gusimbuka igipangu ni ukuvuga ngo sabe yashatse no gukubitwa n'ubundi sabe yashatse gukubitwa barangije ubwo kubwa amahirwe Imana iramurengera aca buri ndi adasimbuka baranakubiswe ukurumva abantu barushagaho kwiyongera yadasimbuka ari gukubitwa ariko pe ngiye kiriya gipangu nanakimukamo kubera ko ntago wambwira ukuntu abantu bazima batuye mu gipangu umuntu aterwa bagasakuza ngo hari nabo binjiriye mu rugo bariya abantu mana yanjye warangiza ugaceceka ama video agafatwa uri kureba nta no kwitambikamo ngo uvuge ngo izi video ni izi iki mu rugo rwacu uracecetse ibintu birabaye birarangiye njye kirya gipago nakimukamo n'ukuri kose hanyuma se wundi ngongera nkibaza kuki muri video wa mugani hari sabe wenyine agaragayemo n'abandi bantu bari muri icyo gibaze nawe nyine bivuze ngo icyo gipangu nta n'abantu bagituyemo rero. Habamo abantu benshi nabonye ari igipangu ki. Kwa kuko ni igipangu cyo gifite utuzu nka 50 tu. None niba habamo utwo tuzu nka 50. Habuzemo abantu nka 5 bagaragara muri video byibura kimwe cy'10. Ngo bagaragare ubusabe ni wowe urukwikubanga mu gipangu. Bira bintu harimo akagambane gakomeye ahubwo bazanyemo n'itera bwo bamu batuye muri icyo gipangu. Baravuga ati umuntu usohoka biramukora. Uriya mugabo rero n'abana beza. Uziko narabana beza. Bari bafashe video bavuga ngo ikintu bari bagamije no kuzazereka sabe kugira ngo azisubireho areke ibintu bijyanye no gusenya urugo rwe bazoherereza karara baterero oya bashaka kugira inama sabe bya karara sinzi ukuntu byaje kuza n'ukuntu sabe yaje kugwa akurumva ko nabantu tugomba gushima akurumva ko nicyo bari bagamije oya nje wahantu nari kubashima mu mwanya wo koherereza video karara baba barazohereje umugore basaba ko nawe bari kwa basenye none se ubone bwo batasenye ubu none bo bararanduye nta nubwo basenye byoroheje wenda bari kuko iryo banga ryari kuguma hagati y'umugore n'umugabo byanaba ngombwa ko bakorana divorce nitumenye icyo bapfuye wari wumva imvururu kwa Tom Cruise oya narimwe si umugabo n'umugore se ntibashwana hari abantu babana badakomanya amahembe buriya rero ni yabyere ku mugore we bakabyidiringira ubwabo nk'umuryango wabo bitaje mu YouTube gutya byo kuzerera kuri buri muntu yavuze ibi bintu bakoze ni amakosa pe asi yabyere ku mugore we wenda bakamwakana aka kanya wenda sibyo
nise no numva mu kintu kimwe ushaka kujya kubyaka kwa ku mugore wenda tubwe yara batipe na nabashonje wenda bashaka gufata amashusho bakagurisha bakabahereza amafaranga urumva nekeza kwenda nimba uri sabe wenda yarayabimye cyangwa sinzi sibyo ahubwo mita nibaza impamvu wenda batayajyanye kuri uwo mugore wa mugani bakajya kuyaka karara ariyo mpamvu twatanye uvuga ko wenda wowe ku giti cyamva ko harimo akagambane k'abantu runaka tutazi hari ahantu harimo akagambane harimo akagambane ibi bintu biraza gutangira isomo ku bastari bari hano hanze nonoho ibyamamare bigiye bitandukanye n'ukuvuga ngo n'ukwitonda kuko nago abantu bari hano hanze nago badukunze nago bashime mane iyo ufite iterambere ryawe hari benshi bakugendaho kubera ko hari ibyo umaze kugeraho babwira ngo n'ukwitonda ukamenya bugendana nabo ukirinda bikomeye niba hari ahantu hadasobanutse nk'ariya ntujyeyo niba hari incuti ubona zitarize umumaro ugasiba sinzi umuntu waririmbye ngo nimere idagufitiye umumaro siba ugasiba incuti zitarize umumaro ugatunga ya ncuti kubwira ngo mu rugo umeze ute na madame araho n'abana bameze neza ako si incuti kubwira ngo tujye mu kabari ngo nubwo utanywe inzoga ngungurire izo nizi kujyana mu kuzimu kwa daimoni cyane rwose ngo abantu abumva bumvishe rwese ari kugenda yumva ibye uruhande rwiwe ari kumva ukuntu aho bimeze so rero reka ngushimire rero wakoze ariko dusoza ni kumva hagira ikintu wabwira abantu badukurikiye muri kano kanya nukuvuga ngo abantu badukurikiye abakunzi ba Siri mu Jesus aho muri hoste ndababwira ngo mukomeze kureba ibiganiro byacu mukomeze kumushyigikira umukorera share mureba ibiganiro bikarangira kandi turabakunda pe n'ukuri kose tubayeho ku bwanyu ubufasha bwanyu baba bukeneye kuko dukoze ibintu ntimubirebe ntago butatwagaruka kuri kamera n'ukuri turababwiye ngo turabakunda tubifuriza ibyiza nkuko namwe mubitwifuriza kandi tubasezeranya ko tuzabahora hafi bye bye.